niba je bitse ndavuga mana aba bantu bari kugambanira Diane aba bantu nabahe ariko narababonaga ariko isura ntinyiyereke neza bira nabiregiyo nese yakubaga kare umugore amukuranye nese ndi wamubwiye n'iki kare umugore amukuranye ubwo nyibwa unyibwire niko yakubwiye siko yamwe nese ubwo n'iki gatari umuteka mitwe wewe Ndese ko mpaka ribu mu uru rugo urahaba imbanga eh ko ngabashizemo uba mu uru rugo ko mwikanze ngakabu ni mwitire mu zaho yego reka ninjire bende nabandi waruje kureba ndahubwo mbere ya byose njye kureba umwana wanjye uru rugo nziko rubamo abasore nwe ndareba eh umwana wawe witwa nde nsenze kubarura hano habamo abasore babiri harimo umwana wanjye ariko wowe ntabwo ibi bintu mbyumva nyine ngiye ndi umukozi bakorera ariko uri umukozi umukobwa nkawe yacigari noneho ndumi uri umukozi none se abasore bangana kuri baba mugute uyu ariko nta kibazo cyangwa se akazi mama ni akazi ungana gutya none se uhari umuntu akazi hari aho kagarukira hari uwemere kugakora cyangwa kutagakora yewe abakobwa ubu nibo bishinza njye abona aranumi none se uburarana n'abahungu ukaryama nabo bakaryama oya uca mu gitondo bazabampamagara ngo kuri polisi ngiki nayo iki oya ariko mfite uburiri bwanjye ndarana n'umwana wanjye se mfitemo n'umwana mfite umwana agenda ibintu uramubwira none se nyine ushaka kuntangira ariko oya ntabwo gutangira bari bagiye mu kazi Eh kanzi gusa tuva. Urebani. Urebani. Wane. Kanzi reka mbaze kubaza. Uvuye he? Siko bano ufite uburakari kuri wewe. Uvuye kwande? Ni wawe. Eh, iwanje kumara iki? Kukureba. Ko twasezeranyije kugita mu magaye. Kugita mu magaye. Wasanze ndese mu rugo mu rusanze yone. Masanze wo mubana. Wo tuba wasanze Ben? Mana we. Nese kanzi ko twavuganye yuko impango tuzajya tuyipanga turi kumwe akukitanampamagaye basi ikibazo ufite se ni iki nese kuki uhuruza ukaza utanambwiye ngira ngo ndihuruze kuko gye telefone yawe nayishatse ndayibura nta yiriho washize nkwiyame n'undi munsi tutazongera kuza mu rugo utambwiye ugira ute nkwiyame tuzongera kuza mu rugo utambwiye nese ubundi reka mbanze nkubaze ko mbona unyubahuka cyane ute reka nkubaze ubundi uratse ibishoro bwo ufite mu mutwe kuza ureba bene hariya mu rugo kuzo zibipanga ukuntu imeze niba ari umwana ushaka niba ari iki ntuka gutyo nuko uziko hari ibyo utubereyemo mbabereyemo nyine mbibabereyemo nyine ariko winyubaho kuko utamenyesheje se nziko ukabije kunyubaho n'ese kuki ngiye utamenyesheje biro kuza ugira ko telefone yawe nayibuze telefone yanjye wayibuze nayibuze telefone yanjye iri ku murongo w'ishaka kumbeshya wayibuze ngo iki wose none ahubwo uri mu yahe manyanga kuki ukuro
telefone. Abo se ni gute oya mbira kumwitekereza neza mbira kumwaje utambwiye. Bitekereze neza. Ndi kukubwira ko telefone yawe nayibuze. Ariko hari uba hano witwa Beni, hari na Rodrigue. Sasa umuhungu wawe nuwe? Ni Beni. Beni se nakwitiza kukubwira ko ndi mama we. Yewe afite mama we mwiza nukuri. Ko najyaga mbona ahora mfotora fotora yaratarakwereka ni foto yangera. Ya, twari twakabijyamo gusa nyine yari yambwiye yuko azanzana akanyereka mama wiwe. Ariko nukuri. Eh, mama mwiza. Uri umukozi azaza no kukwereka mama we. Oh yeah, I'm not sure. Surumva tankuriye amabara koko. Mbese ubwo urumva koko ibintu wakoze wakoze. Mbese ubundi ngo kuki upanga umupanga utambwe kanze ako kanze wajye utekereza nk'umuntu mukuru. None se Beni hari ikibazo yaba afitanye nawe cyangwa na Diane? Mbese ntabwo ntabuze ko Beni regakundana na Diane niyo mpamvu. Barapanga no kuzabana. Urumva rero ibintu byose wabidobeje. Beni na Diane bari gupanga kubana. Urumva ibintu byose wabidobije. Nese ubwo urumva umwana tuzamugeraho. Gambize kuri nawe ubwiye. Niba wiyizeye mu mupango urumva warindika ari butegereje hano mu rugo. Oya ntabwo ari ngombwa. None se abaye adahari ntiwabikora. Oya adahari twabikora ariko urumva ikata ya mbere wabanje kuyica. Oya sinabimenye. Sinzi ko hari icyo bapanga na Diane. Nanjye sinabimenye ariko ntukambwire nabi. I'm not going to be able to do it. None se ubu bari bananiwe gufata undi musore ngo bari buzubakorere ndabiganira nawe cyangwa se basanga baraje aha baramuroze cyangwa umukobwa bikigiye nta gihe ukora akazi kawe nta kibazo ukora akazi kawe kuko nta n'ubwo wenda twari tuzanye ngo ndarindira ku muroga gusa nyine simbizi nta kibazo cyiza byawe ariko ugiye gukora akazi ntambuka ugiye gukora akazi nta kibazo kubirirwa unangaburira naza araho icyo wazi icyo nyashobora Murakoze ngo narahubwe ka cancer. Ndabona nawe utangiye kubahukiramo no gukora. Ako nukomeze kumenyera nawe. Ibi bintu kubitwara gakega. Oya genda uziko ukabije ibintu byose ndihuruza ndahubuka. Se bundi ndamavuka. Nese ubwo urumva udahubuka. Oya ibyo bintu ntukomeze kumenyera. Nawe urakabije. Waje umenya ko byibuze ndi umugore wanyu akanyubaha. Riga ndakubaha ikibazo nawe ni wiwahisha. Nawe urakabije ibintu ubwira. Atekereza neza nk'umuntu. Uziko adebye mu bwo. Niba wambuze kuri telefone wajye kuzita gufata umwanzuro kuza gute ako kuza si bisanzwe iyo ubuze umuntu uziko mufitanye gahunda ntago ugera haba nese sinakubwira ngo ninge nzakwihera karibu
sinakubwiye ngo ninge nzakwera kare ko muri wikomeza kunca ndabwo ninge nzagupresenta muri nange byarancanze byarancanze biba byancanze nyine ngo ibintu rero ntabwo ndabikora tubikore neza sibyo tubikore neza niba ari kugaruka mu rugo nzakugarura mu rugo neza amahoro kuri ngewe wari ndi mwigarurira biri no kufata rero ukaza mu rugo utambiye ayo matekere yawe satabaho ngewe nzayishye numbura urumva numbura numbura kuri kuri telefone uziguza mu rugo urayumva neza nabyumvise kanse icyo kintu kizasubira nabyumvise nyine ariko wenda nawe ukoreshe ubwenge niba hari byo naba navuze uriya muhungu umubwire ko mbeshye erega bariye bariye uzi ko bahita badufatirana twese bakatwica uzi ko Diana afite abazima ariko ndabizi ariko se buriya uzi ko ashobora gufatirana n'uriya Ben uba afite amafaranga nawe utagira ngo bakabikoresha bakadushyira hasi bikarangira twese tugasezera turi hasi umva rero reka kubwire ni byose turimo rero urumva ni ibintu bitari byo guhubukira icyo kintu gishyira mu mutwe ni ibintu bitari byo guhubukira urayumva neza ndahubuka se njye nakwiyamye nakubwiye ko ntari voka kandi njye ntukanyubahuke ariko niba ugashaka kuzamura amarero ndushaho kumushyira mu mutwe uri no mu makosa oya ariko ntabwo ari amakosa byibuze byibuze ujye unyubahira yuko ndi umugore wawe nakubaha se ikibazo rero niwe yubahisha nese niba twarapanze neza ibintu tukabishyira ku murongo ugashaka guhita ubihubukira mu gurumva kuko utabaye voka ako kanya ngaho ibaze kweri ariko ubundi bite byawe nta nubwo nk'ingingo si ubwo wundi uba uri mu biki ubundi ubona njyewe njyewe ntabanye na mukuru wawe ntabaho niba utanyinyinga nta kibazo ugenda ugiye ibyawe birakubwira ngo ngende ngiyonja barakubeshye